we yarabisuzumye yerekana yuko agiye kunesha kiriya kijeya. Aravuga ati nunesha ndaguha umukobwa w'umwami, ndaguha imyambaro y'ibwami, nzagukora bino na biriya na biriya, kandi uzubahwa, uzaba umugenga wa kabiri mu bwami. Mu butumwa bwitwa ngo kuki utakamba wavuga kuri urwo rupapuro rwa 40 haratubwira, Revera William Branham niwe uvuga, Dawidi yarabizi yuko ari umusigwa, ndetse kandi yemejwe ko ari umurashi mwiza. Bukashanya y'inyenyeri ya Dawidi aho ngaho bo bari bazi yuko ari umuntu urasa neza. Dawidi yarasizwe kandi yarabizi. Ahagarara imbere ya Goliyati ntabwo avuze ati oh mana nkora iki se none, ntabwo yatakambye, ariko ntabwo mbizi, ntabwo nzi ibyo wakoze mu gihe cyahatambutse. Wanyemereye kwica idubu, wanyemereye kwica intare, ariko Goliyati si uyunguyu uri hano hanze. Ntabwo yigeze akora atyo. We mu buryo bworoheje yavuze ijambo. Mu gihe wowe uzisanga uri mu mibereho itandukanye mu buzima bwawe imeze ukuntu, uzavuga ijambo, uzarivuge. Wowe ufite ijambo rirema muri wowe. Mwene data Branham aravuga ati mwe mwarema amasi. Ibaze nawe, ibaze icyo ukeneye gusa ni ukwizera ko gukoresha izo mbaraga. Mwami ongerera abantu kwizera. Umuntu agomba gusaba. Impamvu ni iki? Ntabwo ari ugusaba ngo bino na biriya bibeho, biriya na biriya bibeho, ahubwo igisabwa ni ukugira ngo abantu bagire kwizera. Buri umwe izo ntore zimenye ijambo, zimenye kurikoresha neza no kurivuga, barivuge ribeho. Byabayeho mu gihe cyatambutse, bigomba no kubaho muri kino gihe cya none. We vuga ijambo udafite ubwoba na buke muri wowe. Rivuge, ritangaze icyo ari cyo cyose, kuko ari nta kintu na kimwe kidashobokera Imana. Byose birashoboka. Byose birashoboka kuri nde? Kuri wa wundi ubyizera, kuri wa wundi ufite uko kwizera. Rero iki nicyo gihe cyo gutakamba, cyo gusaba, cyo kuvuga. Ntabwo yagejeje atyo, ahubwo mu buryo bworoheje yavuze ngo iki? Turamera kimwe n'abariya bandi. We yaravuze nuko bimugendekera bityo imbere ye. Urumva, ntabwo ariko buri wese uvuze atera ibuye. Twebwe tuvuga ijambo ahubwo tukanatera. Nuko kuri ntabwo ari ugutera ibuye ngo twihishe. We ntabwo yigeze asenga isengesho, ntabwo yigeze agira ikintu abanza gutanga. Yarabizi ko ari umusigwa. Ibumoso yandikaho ngo Dawidi aravuga. Uwo yari umusigwa, kandi ririya buye riturutse mu mumetso bwari bwo buryo yapimye ko bukora. Yari afite uko kwizera ko gusigwa, yari afite uko kwizera. Imana iyobora iryo buye neza neza kuri kiriya gihangange cyari kiri hariya, ndetse n'ahantu habugenewe byagomba gukubita. Yarahagaze hariya kandi yarabizi ko ari umurashi mwiza. Yarabizi yuko ari Imana yamuremye. Amen. Yarabizi ko yishe idubu. Nicyo cyatumye agendeye ku mwanya we, ku byo yagezeho ku bwa se wa hano ku isi. Hano yari afite indiri bya data twese wo mu ijuru. Hariya hejuru yandika ngo ugutsindira bingana n'ibigenewe ishyanga ry'Imana. Intama za Isayi. Hari ubutumwa